16 mu gitabo cya Ezekiyeli. Ni ya ntego mufite, ndasomamo imirongo nk'ingahe, 2, uwa 5 n'uwa 6 mu gice cya 16 Ezekiyeli. Aravuze ngo nta wakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibamba. Ndasubiramo, nta wakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye imbabazi. Ibyakugiriye imbabazi, ibyakugiriye imbabazi. N'ubwo ibyakugiriye imbabazi ni iby'Uwiteka, ntabwo ari iby'umuntu. Dukomeze. Kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho, kuko wagawaga. Ntabwo wari usobanutse byo kuvuga ngo vuka isumba ibyo kugira oya, waragawaga. N'umuhisi n'umugenzi akavuga ati urasaza avamo umugabo. Rere 6 ko havuze, nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Biratsindagiye, hariho akabago, ibyo bita full stop mu cyongereza. Twagiye muri, reka tujye mu isezerano rishya kugira ngo bize kuryoha neza. Nkasoma kandi kajambo muri Tito ni igitabo gito cyane kigira ibice 3 gusa. Hariyo akandi kajambo muri iki gice cya 3 umurongo wa 4. Tito, urwandiko Paulo yandikiye Tito 3:4, page 219, abantu batazi gushaka neza. 4 haravuga ngo nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse, iradukiza itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri. Tugiye tubayeho rero. Bwana sifiwe. Ariko ntiturarangiza gusoma. Ikadukirisha no guhindurwa bashya n'umwuka wera, uwo yahaye Yesu Kristo umukiza wacu kuducunshumuriraho cyane. Ntabwo ari gake no gucunshumura. Bwana sifiwe. Kutemerwa si ibya none, ni ukuva kera abantu batemera abandi gusa. Uziko nanjye papa yigeze kuduha iminani igihe kitageze, ariko arwanya ashaka kuma ahantu habi. Twe dufite isambu igira ibice 2, igira igice kijya kumera nk'umutuku keramo ibijumba n'imyumbati, hakaba ahandi h'umukara hera amasaka n'ibishyimbo n'ubunyobwa n'amashaza aho ngaho. Isambu yacu yari ifite nka hegitari 10. Igice kigaruka hano kito kikabamo ubwo butaka mbabwiye. Kutemerwa buriya byava n'iwanyu mu rugo ku muryango. Bikareka yaravuze ati basha mu gitondo mwitegure ndabaha iminani. Banterera umuyenzi muri wa mutuku dere gutya. Bura jenoside yakorewe abatutsi yabaye, mfite 8 wanjye weramo imyumbati n'ibijumba gusa. Tagasuzuguro kawe ujye uhinga ibijumba. Ndabika itabu kabura ryibye, ndashyira urwagwa hari ukabura runyoye, uzahinga ibijumba hari.
Imana niyitanga ubuzima. Oh haleluya. Abahungu bakora babonye se urwapfuye. Mose yatanze itangazo aravuga ngo abemera Uwiteka Imana inkorera baze hano. Mu bana bo mu rukiryi rwakora havamo bamwe bisangira Mose bahagararana nawe. Ise asigara hari y'ubutaka. Niko gushyingura kwabayeho kutigeze kongera. Uko ibyatsi byari bihari byarongeye biraza. Ubutaka bwarasamye bene Kora nako bakora na Datani nabo bari kumwe. Imana yongera irakinga. Nta gasaraba bashyizeho nta kwibuka. Nta n'indirimbo bateye ngo aheza mu ijuru. Bariya abana banditse Zaburi ya 46 bamaze kumenya ko ubuzima bukomoka ku yaremye ijuru. Barandika ngo Imana niyo buhungiro bwacu. Umva nawe ubuze so ubuze ikiga uvuga utangiye ngo nini imbaraga zacu n'umufasha tabura kuboneka. Umuntu iyo yagize ubuzima agira nuko asobanura nibi. Simbarangije iyo sambo ariko y'umutuku buriya nta buhamya bw'ishindi buvuge. Ubuhamya nabwo ni bwiza ariko tugomba kubugabanya. Na bino byuma bitagira ibanga tugomba kugenda tuvuga gake. Ndagiye mu mutuku sha nahakodesha ari umugabo wajya guza akampa 300 agahinga tu 100 200 300 twari duturanye akajya kwihingiramo. Ahari hepfo hajya kumera neza nkafata nari nyuru umusore nkafata ifumbire nkajyanayo kugira ngo nzarebe ko nzeza. Ariko Imana iza kunyigisha ubwenge. Buri Imana iragukunda ikagukunda mu buryo bidasobanutse. Kuri iriya ndirimbo wari urimo uvuga Yesu niki cyatumye nkunda niki wanciye iki bimwe mwarimo uvuga ni ibintu tudashobora gusobanura. Ariko Imana yaduhaye ubuzima birakitu nta kintu twatanze ni kubusa. Iyo bibaye uburebure sinajyamo, bibaye iby'amashuri banshyira inyuma, mfite gusa Imana. Ariko nakirijwe ndi mutoya ariko nyizwa neza. Umugabo twigishije mu gitondo yatubwiye ngo ikintu gikerereza gusubizwa kw'abantu harimo ibyaha ngo byo mwibanga. Byanteye ubwoba. Hari ibyaha dukora byo mwibanga bitazwi n'umugore wawe, bitazwi n'umugabo, bitazwi n'abana, bizwi nawe n'Imana. Aratubwira ngo biri mu bikerereza ibyifuzo byawe. Ngako nkabashyiriyemo rwose. Nakijijwe ndi muto ariko nyizwa neza. Ndi umusore nyizwa neza kandi ibintu by'amakerekere nta makerekere nagira. Amen. Imana yigisha ubwenge njya guhinga ntangira kugenda nanjye njya gukodesha. Papa yari afite isambu akodesha bakamukodesha ipfi yo ngiyo bagahinga. Nanjye njya mu kandi karere nkajya nkodesha. Hagiye muri bene wacu baranyatira barambwira ati se ko twabonye uzi gukora uzi guhinga tugwa ahantu uzahinga ibishyimbo. Ndahinga ndeza maze kweza nkuramo amafaranga nkajya nkodesha kweza tonisha. Ahubwo nanjye gushaka n'umwana cyane nubwo nashatse ndi muto kubera amafaranga. Ajyanja kuri wa muzee nti urangwa iki muzee ya munani wawe w'umutuku wihorere baguhurwa. Ubuzima n'ukuri kw'Imana tubuhabwa n'Imana yonyine. Jewe hari ibintu ntajyaga nitaho. Ntabwo najyaga menya ko abantu bagira ishyari rirenze bakajya no gusengera umuntu ngo agire ibyago. Ibyo bintu ntabwo nari mbizi. Nabishuriwe n'Imana ejo bundi. Ariko akana Imana yambwiye gakomeye nuko iyo uri musengera umuntu ngo agire ibyago cyangwa buri ngo hagati yawe n'Imana nta bugingo buba burimo. Nuko ugaruka ukongera ukavuga ngo Mana babarira ikakureka. Ariko bari abantu bakora ibintu bahirika bagira ngo hagati buriya barimo bakora biriya bintu hagati yabo n'Imana ngo habari umworera. Babasa nk'abagiye gukangura Samuel nk'ababa bagani bagiye kumukangura sinzi. Basenga gutyo turamye gutyo. Ngiye naratanga kubera iki basubiza. Imana irabasubiza iki n'igitanga. Aragenda kirirwa
ndaguhondagura ikagera ikamusubiza. Ababikora rero bibeshya ko bakorana n'Imana. Si yo mukorana. Muzikangura murimo mubango twarahanuraga imbere we. Twagiraga gutye sohoka. Kubera ko abantu babikora benshi n'abanyempano. Ariko reka mbakurira inzira ku murimo. Tugomba kubaho. Mwabishaka, mutabishaka. Tugomba kubaho. Bahirika batahirika. Tugomba kubaho. Ntabwo twigeze tubona umuntu watugirira ibambe. Ntawe biriya bintu bya Yesu, nubwo tugira abantu bazi kubivuga n'abatabizi, ariko Yesu imirimo yakoze ntisobanurwa n'umuntu ngo ayishobora. Ni umugabo wakoze imirimo itasobanurwa n'umuntu. Yesu yaritanze ku buryo bukomeye. Neye kuyo ngero beho kandi ugomba kubaho mu buryo ukabaho physical gutya mu buryo tureba, ukabona ibyo kurya ukarya, ukabona imyambaro ukambara, barangiza ukabaho no mu buryo bw'umwuka. Ni ibi ngibi Tito yavuze, Pawulo abwira Tito kugira neza kw'Imana yacu umukiza ibikore tabite. Ujye utekereza ahantu uvuka. Wese nkubwiye ibyo isambu y'umukara n'iy'umutuku, wambaza noneho uyu munsi mpinga he? Aho mpinga ruhazi uzi isambu Imana yampaye urayizi we? Isambu yanjye se wayibona? Nuguma kureba kuri televiziyo hari uzambona n'umusobanuro. Ariko ibyo nabyo biranditse. Urarero spiritual nubwo uruwisumba, haje nisumba ni buriya niba urisumba hafite ukuntu hari umujyi kubera kwegera kaminuza. Genda uwa ingeruka hasi ku kiyaga hepfo aho bitacyo ku Muyange aho widumbaguza ukirirwamo umunsi wose ukaza kuvamo nimugoroba ugenda utitira utashye. Nibyo twebwe amatara twayarebaga mu cyoko ngo hariya ni Kigali bare. Imana itanga ubuzima kandi birakitu, nta kintu utanga ntacyo. Dukunda gusenga cyane tukajya tugira gute, tukajya hana bitare hose kanyenjayo ukagira ngo wenda n'utwo wabonye niho wadukuye. Sibyo. Kugira neza kw'Imana yacu umukiza kwaraje gusa iraduha. No mwishuri ye ntabwo nize amashuri nayo nkakimu gatatu njyanyuza mu ngatinya kubivuga kubera ko ndi umuntu ukomeye ntinya kubivuga. Baravuga ati atirese bura natana ariko ira bintu birahita bigenda nta kundi nta ibyo muze kubikataho. None rero ni murabana ngiye gusenga mwishuri. Nari mfite umwana twicarana tunaturanye mu rugo. Iyo nabaguwa 9 yabaguwa 2 yarazi imibare tro. Mwishuri ntabwo nari umusoge, ntabwo navuye mu kubera umusoge. Ibintu gusa byo kuvuga jya kuragira kafu ga fata musengo ijyane kibuga buga irisha wakirirwa kibuga buga rero wirira amasasa n'imyumbati ukavuga tuzi ndasubira kwiga. Reka niragirire musengo ni ibyo ngibyo. Bimenye Imana yabaguha 2 baduhagara ibyo bitaga imirimo y'amaboko tukaboha ibitebo. Yewe icyanjye ntikigira indiba hajya mbo kikaguma kikitambika nkajya kumureba ngo mbohere kizamuke gito namubonye nticyazamuka. Ubwo kwishura arandusha no kugiteba arandusha. Mama akajya avuga ati rase ubugenda narabyaye koko ati bene Franzi yababoha igitebo umunsi umwe gusa ariko wowe ukirirwa ntikinihine ngo kibe igitebo. Ariko ntabwo yansuhuza hatabayeho abantu bavuga bati reka tujye kumusaba. Niyo namubona yahunga
ntabwo twahura ngo ari hasi cyane birenze ibitekerezo. Dungu babandi ya generation yanjye yose nayihana kasi anamuhemba atanakora singi ibyo. Ibyo bintu Imana ibikora. Sinzi uko ibigenza, sinzi nuko ibikora, ariko yitegetse biratungana. Uzabaho kuko yategetse, uzashaka kuko yategetse, uzagira urugo rwiza kuko yategetse. Mwirinde uburiganya bwo mu mutima n'ubundi bucyakura. Mugandukira Imana muyikorere neza, nta buryarya, mutiyerekana, mutagira mukore gusa. Kugira neza kw'Imana bizizana. Tuzabaho mu buryo bw'umwuka kandi tuzajya mu ijuru. Ijuru riraryoshye no cyane. Ijuru buriya ariko tuzajyayo. Tuzajya mu ijuru. Muhumure kandi. Umuntu uriho agira ibintu bimuranga. Ugomba ubungubu mbonye nawe utabibwiriza ukavuga turi mugabo ntago yoroshye. Urebeye mu makote ukarebera mu ki biradutwara mu ntoki. N'igihe nigeze kujya kwisengera mu kantu kanuze kari igikondo kakobo winjiramo gutya ku rutare kari munsi y'iriya rompuye kwa hejuru ya ruguru. Ahubwo barahazi aba barahazi. Noneho nari nifite ibibazo byanjye benda kuyigurisha, ndagenda ariko mfite nako ntacye mfite n'iki. Sanga abantu bahwereye bayambaje kera barimo. Haza umuhungu ku muryango ati buretse muze ko winjira urabanza waturire hano. Ese ndiko bigenda ati kubanza ukatura ukabona kwinjira. Ndebye mu gutya mbona bashashe ibitenge baranoze, ariko wanareba twigeze kujya banguka tutabare budukeraho turi kumwe na ba David n'abandi. Abaturage baraza barareba ngo tera kira kigabo disi ngo burase gifite ikihe kibazo. Twari dufite amamodoka amajipo ari aho ngaho, turi kumwe na mwarimu witwa Donato mu Gatega ntumuzi. Tudeba na kira kidamu burase kirashaka iki. Abantu bazi ko dusenga kubera nyine tutagize, barakureba bakagira uko bakuru. Ntiyarakwiye kujya gusenga, ntiyarakwiye kujya muri iriya mwobo. Ariko kubera ko hari icyo twamenye, twabayeho kubera Imana. Nasomye uyu murongo uhereye haruguru, haravuga ngo nta n'uwigeze gukiraho utuvuta. Mu gihe uraye utuvuta ni umunyu. Umunyu murawuza umunyu. Kiko kimwe gikoze inkono yose. Nta wigeze gusiga nakunyu, nta wigeze abona nakunyu. Twari kubibwirwa nande? Twari kubibwirwa nande? Pastor Kristi ADP. Gusa Pastor Kristi uwo mu ADP ukomoka ku Muyange iyo ngiyo. Ubwo se ninde wajyanye liste? Ninde wajyanye izina rye kwa babagabo? Byagenze bite kugira ngo bavuge ngo tumushyiremo? Bamushyiragamo se uko kwani babisubiza inyuma se bigakora bibeshye. Wowe ntibakubwira ngo imyanya yaruzuye. Uyu baramubwiye ngo imyanya yaruzuye, ariko jewe nasengewe ku nshuro ya 5. Mushumba negosi akarinda avaho naranze ubundi wa kabiri ku nshuro ya 5. Hari ya mbere ni wambwiye ati va muri ibyo Kristo. Mugabo twigiye ku burenge ni wanyiceje mu mujyi, arambwira ngo abantu bakubona ko ufite umumaro, Imana ikibyemera, ariko ibishatse bakubona ko ntacyo maze. Ati nushaka kwemera ibi bintu kandi uzabona ko ari giye ubikubwiye uzabe. Twari gusengererwa rimwe ndabukweba. Ngera mu rugo mbaza umugore burya nibo badutegeka mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Rimwe bategetse mujye mu mbabari. Mu wanjye ujye ubona avuga se? Ubona avuga menshi. Kuri kutavuga rero ni nanjye simvuganye. Ndamubaza se urabona nkwiye kuba umupasiteri? Niwe nabajije. Ngiye nemere bansengere nkwiye kuba umupasiteri? Arambaza ngo ese ubundi uteganya kuzashinga akabari?
none se uranga gukorera Imana ukora iki? N'iryo jambo yambajije bitampamagara habe ya mbere umushumba nawo bwani nabyemeye bashyira kuri liste arasenge nasengewe mu gihe turi wakubwara Imana nta n'ikintu na kimwe umva reka babwire nta nubwo ngiye kurekera aho bavuze ngo dutange ituro Sipiriyani bwagaruka ntabwo nanizi ko mufite ituro ngo ry'itafari nigendaniye 110 ndabiguha ndaguha amadolari 100 bazaguha 117 barashyira hariya mu kibo ubwo rero murakoma amashyi mutabizi arankurikira ari bunkurikire mu kanya Imana iragenda yakubakube nzayore mwe muragira ngo ni ndasa nk'umuntu uri uravujije niryo nagenda sinarimbizi karakange ko kuzaguramo ka essence k'imodoka ngatanze hano ubu mugiye kuvuga ngo Imana mumwe irawumaje muzamure nzagarukaho nagiye muri Isirayeli utanga baraza bakaguha kanoti k'icumi abisirayeli ategereje ko umubwira ngo God bless you noneho kuko tutabizi ukajya uvuga ngo thank you ukabika agakora mu mufuka akaguha kandi thank you ukabika ukokora mu mufuka kugeza ubwo umuntu aramwe ati naguha noneho uvuge ngo Imana iguhe bo barabizi nemwe murabivuga mukagira ngo ntibikora birakora muvuga ngo Imana mu mugisha rero nuko yora ngenda bise amen ntabwo ushobora kubona uko mbi Imana reka mabwiza ukuri hari ubuzima bumwe bwo busanzwe n'abantu bakoze siporo bakarya ibintu bitari amavuta babaho kandi imyaka myinshi buriya tugeze kuba Abayapani nibo bari ku rwego rwo hejuru mu kubaho kubera ko barya imboga mbisi bageza mu myaka 120 130 bariho kandi batazi ko Yesu yapfuye ngo azuke. Nushaka kutubwira ngo urarambye ngo uzamera imvi uzagira gute ibyo ni ubuzima busanzwe n'abandi bantu bararama n'abadata bararamaga kandi banywa itabi ryabo ry'ikijigo ryuzuye inzu ariko akagira imyaka 70-80 ibyo rero ntubidukangishe dore ibyo nshaka kugukangisha nibi bituma tuza kubira icyuya hangaha ubundi aha tubiriramo icyuya habaye hari Imana ni mu cyubahiro ubundi nta meridi iraha hirya nta mahoteli muza araha hirya ameze neza twazigiyemo se ariko nitwareka kuzana ibira hasi twabikura urabikura he nujyayo ndanjyayo jewe nazamariyo tinjyayo na Sheraton nta kintu kibayo usaba ikijumba bati ikijumba ntabwo dari ibintu ariko bijya bizamo ikijumba giseye tinubireka n'ibiryo bizima ntabwo biba tuzi ugerayo ukabura ibyo urya ariko tuza mu nzu y'Imana tukaboneramo ibyo bitunga ubugingo nimubeho ariko mubeho mu buzima bwo kuba Imana mwihana ibyaha bito n'ibinini hari akantu mperutse kwigisha ariko nzakagarukaho nigaruka kakandi kavuga ngo tureme umuntu ase nawe ubundi buri muntu agira uwasa nawe tugomba gusa n'Imana mu buryo butahuze aho bihuriye n'ibitabo ushaka mu bitege mufatishe no ku matwi ibyo birabareba turashaka gusa n'Imana byandani Izaya tamenya na wa mugabo umwungirije atazi n'uyu mushumba wanya atazi mukamuri abantu bazwe n'Imana n'imbere nayo kandi mu buryo butuje abandi nabo bamenye ko basa nayo bakatugambukana bakatuzengereza uzi ko abantu bakiranutse nabo usanga barigize nabi hakiranuka ngo duhe amahoro reka rero uteze ubiteka hari nari maravuga mwakoreshe mwagenjeje makeya kuko
Yesu yicishije bugufi akagera ubwo ajya no mu rugo rw'imfubyi akaharya kwa Marita na Mariya bakamugaburira. Ari Imana ishobore byose, agaceceka. Abantu bakamuvugiraho ibyo bashaka, akaza ku kiriya aje gukiza bakamucaho umugani ngo yari ibiryo byabo ntiyakora. Ati yabaririye ibiryo bari nubwo bapfusha. Ati n'abanyamitwe, n'umunyamitwe ndetse ubundi uyu muhungu ajya gupfa siniyaryaga ko twumva ngo arakiza, ariko akagenda kurishaho igitare ariko buhoro. Ati nimunkurireho igitare bataranuka, noya nimukureho, bakuraho arahama. Ibintu byose murabyitondesha mwebwe. Nimurebe hano wirangara ibyo mushaka kumbaza nzabibabwira. Nta kibazo, nagahogo nahaza nabibabwira, ibyo nta kibazo rwose. Ariko dore ikintu mbabwira, mufate Imana mukomeze kubinyita byanyu, kandi Imana uburyo isubiza nabyo ibikora mu butware bwayo. Ntiwanayibaza ngo iragira gute. Kirazira nayoboye korari rayo iyo mugatenga imyaka 10 nakuva nyiri umusore, hagira iki ipantaro yaracuye, nambaye ipantaro ya kaki umweru, kandi mba kuri sente hariya meze musari ku musozi Sinayi yahawe amategeko gataha madamu akambaza, ariko bura tuzagera aho tubona inzira, tuzayibona sha mwijuru birahari. Ariko bya bindi by'abagabo gusa byo kwizera, ugafunga inkweto utaza aho ugiye ukagera gute, wabona aho kugira aho ujya birimo bikutesha umutwe, kwigira ku rusengero ukabuhanagura bya byuma. Ubwo buzima nk'ubwo bumeze nko gucanganyikirwa. Ariko iyo ubufite mu mutima umuzima utarimo ikindi kintu, Imana iba yiteguye kugira gute, kuguha kubaho. Ngo tugira abantu babangutse ibintu by'Imana, ushaka arabishaka vuba, ngo nashaka kurenza uyu mwaka, ushaka imodoka ngo ntarenze itaha, ushaka inzu ngo nejo, bese ibyo byose muri kubyihutisha nk'ibyanyu bya WhatsApp. Ibintu by'Imana si WhatsApp, nta Android ibamo, bigenda uko ishaka. Imana ibitwara uko ishaka, ariko irabikora. Ni ubuhamya naririmo mbaha. Imana ibahe umugisha hamwe natwe, amen. Dusenge ibintu reka mbisoza, ariko gahogo hano yavuye mu mazi, isaha aho zigeze ntabwo se iragenda itari Yesu waba itageretse zaho. Tubiceceke ibyo ngibyo, ururiruka hejuru, reka ibyo tubiceceke nibivuga. Imana irakora rata, Imana irakora. Yakoresheje Yesu noneho arangije ngo ducunshumuriraho. Ninde muntu iwanyu wigeze ugira igicuma akagihugutisha kugira ngo azagikuremo inzuzi? Ninde? Ko muri abanyacyaro kuntu bafata igicuma bakagikataho akantu hejuru, bakajombamo gutya, bakakibika ahantu bakigahuguta. Iyo bagiye gukuramo izo nzuzi babyita kugira gute, gucunshumura. Nuko umwuka wera waje. Umwuka dufite ni mwinshi, ubwo mufata gake kuko arizo mbaraga zayo, ariko umwuka arahari mwinshi. Spirale wababaze ko nzagaruka. Imana ibahe umugisha hamwe natwe. Reka dusenge muze dusenge, ariko wasengera umuntu umwe nibura ukizwa umwe, niba twamubona. Hari umuntu wifuza kwakira Yesu umwami n'umukiza. Nta kintu byadutwaye, nta kintu bitwara. Nagize ibyago, papa arapfa, apfa kare, na mama afata arebe ukuntu ngira ngo nanjye mukize, mutegere nk'indege mujyane Dubai, ijye ureba mu birere muzehe. None harebe ka wa muntu yitaga imbwa ko yavutsemo umugabo. Erega abantu bakwita imbwa bashobora kuba naso, bashobora kuba nabaso wanyu, akavuga ati ariko kano gahungu tamashaga yaga tikazaba imbwa. Ati tibira bintu banabamo ngo byo gusenga kabibamo kuva ku wa mbere kwese. Noneho ayo magambo akakugeraho, ariko nazajya kugeraho ujye wibuka ko kugira neza k'umwami kwaje binyuze muri Kristo, kandi umumure nta kintu